kwigisha dushima imana nanone kandi duhaye umwanya kuba muri aya materaniro cyangwa se muri iki giterane cya Fire of God Ministries mpereye ku bayobozi bacu turabubashye cyane kandi batugira icyizere cyo kuduha umwanya kugira ngo tubashe kugabura ibyo imana yadushyize ku mitima turabashimiye ndetse n'itorero ryatwakiriye umushumba mukuru turamushimiye yagize neza amazina yanjye nitwa Nzabinesha Hegman ndumo pasteri mu itorero rya Revival Center Church rikorera Moremu ya niyo mirimo dukora mu by'umwuka iby'umubiri byo ndumva atari ngombwa twese no muri kanye turashakisha ngira ngo ya twishimiye kuba hano kandi ndabakiriye nanone kandi abagiriwe ubuntu bwo kuba muri iki giterane ejo twari turi hano ejo hari byo twize kubera impamvu z'umwanya abatari bahari yenda barabihombye ariko ibyo uyu munsi ni byiza cyane bwira mugenzi wawe ngo ibyo uyu munsi ni byiza cyane uziyo munsi ni byiza cyane ndaza kwifashisha abantu babiri umwe ukoresha bibiliya y'icyongereza New King James Version n'ukoresha bibiliya y'ikinyarwanda bibiliya yera aba bantu babiri nimushake mubahe mikrofone kuko ndaza kubakenera cyane bwana sifiwe dusome muri mu baheburayo ibice 10 murongo wa 19 niyo teme dufite aba abasomyi beza babiri bafite izo bibiliya zibiri zitandukanye babahe mikrofone ngiye mikrofone hano mushobora gufata mikrofone ufite na ivi bibiliya yera noneho wicare icara yaba hari habonetse indi mikrofone ngo bayihe abantu hano kuko ndaza kubakoresha niyo King James Version niyo ufite zose zirahari yego dusomere soma abaheburayo ni ibice 10 umurongo wa 19 yego reka mbere ku mutwe w'amagambo haravuga ngo kwihanangirizwa kumaramaza mu byo kwizera isezerano rishya yego murongo wa 19 nuko bene data ubwo dufite ubushizi bw'ubwoba bwo kwinjizwa ahera cyane n'amaraso ya Yesu nuko bene data ubwo dufite ubushizi bw'ubwoba bwo kwinjizwa ahera cyane n'amaraso ya Yesu 20 tunyuze mu nzira yaduciriye nsha kandi y'ubugingo inyura mu mwenda ukinze ari wo mubiri we amen inyura mu mwenda ukinze ari we mubiri we komeza urageza kuri 23 ngeze 22 23 ni uri bugeze 23 21 kandi ubwo dufite umutambyi ukomeye utwara inzu y'Imana twegere dufite imitima y'ukuri twizera rwose tudashidikanya imitima yacu iminjiriweho gukurwamo kwimenyaho ibibi ibibi n'imibiri yacu aha bakoze umwaka wose akinjirayo nawe yabanjije gutambirwa ibitambo by'ibyaha bye kuko ari umunyantege nke nk'abandi bose afite ubwoba bwinshi afite ubwoba bwinshi cyane ko ashobora kugenda ntagaruke umutambyi mukuru Aaron akinjirayo afite amaraso ariko nanone hari andi maraso yamenetse ku bwiwe ariko nanone akinjirayo afite ubwoba bwinshi kubera ko ari amaraso ntabwo yari afite ubuziranenge bwatuma atagira ubwoba ari amaraso ntiyari afite ubuziranenge bwatuma atofa
aramaraso ntiyarafite ubuziranenge bwo mukingira urupfu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ya hari ijambo twavuze ejo, ejo twavuze amagambo, twavuze ubuzima bwo muri Edeni, turangije tuvuga ku nkuge uburyo yubatswe ibyo yashuraga ko ari Kristo, turangije tuvuga n'ubuzima bwo muri Kristo Yesu twaje guhabwa. Ibyo ngibyo nibyo twavuze ejo ku magambo make. Hari ibyanditswe bibiri ngira ngo sobanure abantu benshi bashobora kuba bagira urujijo kuri byo. Nindangiza ndaza kuvuga ikintu gikomeye. Abefeso 5:14 kugeza ku 18. Musomye mwiza nadusomere. Abefeso 5:14 kugeza kuri 18. Yego. Muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri. Burekeyaho. Muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri. Ngiye gusomanura ibi bintu birindwi byanditse hano. Yego. Komeze. Tukomeze. Yego. Mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Mukwese inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro mubiteguza. Yes. Tukomeze. Eh. 16. Mm. Kandi ikigeretse kuri byo byose, mm, mutware kwizera nk'ingabo. Mutware kwizera nk'ingabo. Ariko muzashoboza kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yaka umuriro. Yego. 17. Mm. Mwakire agakiza kabe ingofero. Mm. Mwakire n'inkota y'umwuka ariyo jambo ry'Imana. Yego. 18. Mm. Musengeshe umwuka iteka. Mm. Mu buryo bwose bwo gusenga. Ushatse warikira ngo nta kibazo. Ejo twaravuze turavuga ngo Imana yakose ibyayo byose kandi bikwiriye kandi bishitse. Yarangiza kurema ikazana umwana w'umuntu ikamushiramo ikamubwira ngo ngaho mwana wanje injoyinga ibingibi nakose. Injoyinga umurimo wanje, injoyinga umurimo w'amaboko yanje. Ishimire bibemo bigutunge ubirye ubikoreshe ubigendeshe ubikoresha ushaka wishimire imirimo y'amaboko yanje. Ndaza kuvuga ikintu gikomeye hari imbere. Boneza zivyo sana. Ariko umwana w'umuntu iwe kubera noneho ikamuha prince. Imana yashyizeho principe imeze gutya. Iby'Imana byose tuzaccessinga binyuze muri zo mu bumenyi dufite. Amen. Iby'Imana byose ibyo dukoresha cyangwa ibyo tuvuga cyangwa ibyo twizera bingana n'ubumenyi dufite, bingana n'amakuru twakiriye. Ayo makuru rero niyo aduha kubaho ubuzima buhwanye n'ayo makuru dufite. Iby'Imana ntiwobyumva ntiwobivuga ntiwobigenderamo birenze ubumenyi n'amakuru ufite. Niko ejo twavuze. Boneza zivyo sana. Pawulo avuga ibi ngibi. Hari ibintu byose bibiliya uburyo yanditsemo ntago byose ariko uko byanditse siko bisobanura. Amen. Hari umugabo w'umutuzi cyane, hari umugabo w'umuherwe cyane, hari umugabo ufite ibitagenda, hari umugabo wihagije muri byose. Uwo mugabo akora umushinga. Akora aravuga ngo afite umushinga. Umushinga afite reka ndeme ngiye kurema. Ararema arema ibiva, ararema atandukanya ubutaka bwumutse n'inyanja, arema ibigendera mu nyanja, arema ibiguruka, arema ibimera, arema inyamaswa z'uburyo bwose. Ariko uyu mugabo yari yakoze umushinga bacu, yakoze umushinga urenze uko twobivuga n'uko twobitekereza. Imana iravuga ngo
nimba yari yicaye tavanga ibyo ari byo byose ntabwo bikwiriyeje ko ngomeza kubaho nitwa imana gusa ndi kumwe n'ibizima bine ndi kumwe n'abakuru ndi kumwe n'abamarayika ibindi tibikunda ntabwo binejeje ntabwo binejeje imana imana aravuga ngo reka ndeme irareme ibyo byose maze kubirema iravuga ngo reka ndeme umuntu irema umuntu wa mbere ariwe Adamu imuremera umufasha we ibashira mu ngobyi iki ni ikimenyetso kigaragaza ubuntu bw'Imana nta kintu na kimwe wakoze nta kintu na kimwe washatse nta n'igitekerezo mu gitekerezo cy'Imana havuyemo icyo kubeshaho mu gitekerezo cy'Imana havuyeho icyo gutunga kandi gihagije Imana yabwiye ngo ngaho ngiye isi ndayiguhaye itegeko yiyobore uyigenze gushaka ibiguruka n'ibigendera mu nyanja byose ndabiguhaye ugende ubitegeke ariko Imana ni umukozi w'umuhanga Imana mu kurema ibi byose Imana ntiyari yobewe ko Adamu azoshukwa ntiyari yobewe ko Eva azoshukwa Adamu nawe akavuga ati reka nanone ga sinoreka umugore ngo afe wenyine reka dupfe twembi biriya nicyo byasuraga Kristo kubona itorero risa n'iripfuye risa n'irizimiye akavuga ngo nubwo bikomeye nubwo bikakaye ntabwo noreka umugeni wanje ngo agende ariko ibi ngibi hari ahantu byavaga Bwana sifiwe aho hantu ndaje mpagaruke iki cyanditswe dusomye hari abantu bibwira ngo none Imana yarakoze ese ubwo Imana yakoze aho tubigenze dute reka dusheke byibuze itwaro kuko Pawulo yabyanditse dutwara itwaro zose z'Imana kugira ngo duhagarare tudatsinzwe ku munsi mubi izo ari zose bagatekereza se uyu munsi ni umunsi umeze gute ni umunsi wo kugeragezwa ni umunsi w'ubwoko ki Bwana sifiwe kuva umunsi umwana w'umuntu acumura yagiye muco nise umunsi mubi yamaje mu munsi mubi none uyu munsi mubi Pawulo yanditse arabandikiye ngo bene data mutware izi ntwaro zose z'Imana muzitware ariko izi ntwaro kubera iminota afite Bwana sifiwe yaravuze ngo mukenyere ukuri Bwana sifiwe Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo mukenyere ukuri ntarindi jambo yarababwiye si ukukuri tuza tuvuga ndi kuri moto nkabwira mwene data nzirimo nkamubwira ati twaba dufitanye gahunda ndi umboje ko ndaza kayore nisangahe ni saa sita saa sita duhure karo nyamavira saa sita n'iminota 15 ukambwira ngo wewe nahashitse cyangwa akambwira ngo yahashitse tukama tuhahurira twembi ya masaha twavuze kuriya niko kuri kuriya siko kuri ukuri ni Yesu uko ni ukuri kw'abantu Bwana sifiwe uko mutaza kumva uko ntavuze ndabiza cyakora cyabazumva zavuze muri kamera tiko wabuza kuzumva gusa turabivuga turavuga kuri kose Bwana sifiwe sana Yesu niwe kuri Imana ya Bibiliya ivuze ngo mukenyere ukuri ntabwo bivuze ngo muze muvugisha ukuri cyangwa muze muvuga uko ibintu bimeze iravuze ngo mwambare Kristo mukenyere Yesu Yesu aba ari we mwambara aba ari we mukenyere Bwana sifiwe sana mwambare gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza Bwana sifiwe Yesu Bwana sifiwe sana mwambare gukiranuka hari igihe abantu bashobora gukora bagakora ku mufano nk'abantu bagira ingeso nziza nk'abantu bagira gahunda nziza nk'abantu bagira imitekerereze myiza abantu baza bamubona bakavuga ngo uyu muntu n'umukiranutsi hakaba n'undi w'amanyanga bakavuga ngo uyu muntu n'umunyamanyanga ibyo ni mu mubiri reka kwinjira mu z'umubiri Bwana sifiwe sana yavuze ngo mwambare gukiranuka Kristo ni we wahindutse gukiranuka kwacu nta kundi gukiranuka twobona two kwambara ko kwemerwa n'Imana uretse kwambara Kristo umutambyi hari umwambaro yambaraga aha ku gituza hari ari mu 12 nanga akabandi mabuye abiri ariko ayo mabuye yose yari ariho amazina y'abanyisiraheli kubera ko iyo yinjiraga hera
ikintu yakoraga yabagi yagendaga gupresenta aba bantu bose ubu bwoko bwose akabujana kugituza iyo bavuze iyo bibiri bivuze ngo mwambare gukiranuka nk'icuma gikingira igituza iri jambo muzicyo risobanura mu gituza niho haba umutima mu gituza igituza ubu igituza kiramutse kigize ikibazo nubwo numutwa igituza kigahagarara umutima ugahagarara gutera nti wowe ukiriho Yesu aravuga ngo mwambare gukiranuka ariko ibico byavugaga kwambara Kristo kuko gukiranuka nuko niko dufite konyine bona sibi mukwati kweto arizo ubutumwa bwiza bw'amahoro ubiteguza abaroma ibice 15 bona sibi san erega ubutumwa bwiza nti bunkoze isoni kuko ari imbaraga y'Imana iyesha uwizera wese gukizwa nta kandi gakiza usibye gusa kavuye mu makuru ya Yesu nta kandi gakiza usibye gusa kuvuga makuru ya Yesu in fact twaje gusanga abantu benshi baba mu ikanisa ariko badakijijwe kubera ko nti babwiwe Yesu kubwirwa Yesu nizo bitanga gakiza ubutumwa bwiza ntabwo ari ukuvuga ibyo abantu bashoboye n'ibyo badashoboye ubutumwa bwiza ntabwo ari ukuvuga amakuru yepfo na ruguru amakuru y'abanyamurenge n'abanyakenya ubutumwa bwiza ntabwo ari ukuvuga aba bishopu n'aba potre ubutumwa bwiza ni ukuvuga Kristo wenyine ubwo nibwo butumwa bwiza ni ukuvuga ngo yarababwiye ngo mugende mwandi magambo nihuse Pawulo yarababwiye ngo mugende nimumara kugenda mugende mwambare Yesu mugende mwinjire muri Yesu mu mwambare uhereye ku mutwe ukageza ku birenge kugatuza ahantu hose intwaro muzitware mugende mwambare Yesu ibi bintu tubyakisesinga bivuye kuki bivuye kumenya Imana bona sivyo sana ibi tubyakisesinga bivuye kumenya Imana kuko utabasha kumenya Imana nta na kimwe yobashe kwa kisesinga dusomere Petero wa kabiri igice cya mbere 3 Petero wa kabiri ariko reka mbasome nihuse kubera ko umwanya waje ni mutoya umuntu ufite icyongereza aze kwa dusomera ahantu ndashaka kuko asobanura neza mu cyongereza kuruta mu kinyarwanda kuko imbaraga z'ubumana bwayo zatugabiye ibintu byose biza n'ubugingo no kubaha Imana umuntu ufite icyongereza na dusomere Petero wa kabiri 1:3 dusomere Second Peter, yes, chapter 1 verse 3. The yes. Bible says, as his divine power has given to us all things that pertain to life, and godliness. Pertains to life and godliness. Kubishanye nibyo ubusima bwacu n'ubumana hano mu kinyarwanda ikinyarwanda ni gikene bona sivwe komeza to life and godliness through the knowledge of him umvijo jambo subira miryo jambo through the knowledge of him yes who called us by glory and virtue through the knowledge of him uko tumumenya niko twaccessinga ibyubuzima n'ibyubugingo n'ibyubumana kubera ko byose already yarabitanze kimwakomera imana amashi binyuze mu kumumenya twaccessinga cyangwa se tuhabwa yarabitanze tubashe gupateninga no kugira gutumika kinyarwanda mbese niko kubi nuko accessing reka dukoreshe iyo jambo nuko bigira ya nuko bigira ni kikabicawe ya kikabicawe bona zivyo sana haleluya yesu ni mwiza kabisa bona zivyo sana nuko bango imbaraga z'ubumana zaduhaye ibintu byose by'ubu buzima n'iby'ubumana ariko tubikoresha cyangwa se bibi byacu
binyuze mu kubimenya. Hello. Binyuze mu kubimenya, binyuze mu kubimenya. Uta ubwoko bwanje bupfuye bwishwe no kutamenya. Ntabwo abantu bishwe n'ibyaha. Kuko kesi y'icyaha nakantu gato cyane. Nakantu gato cyane. In fact, muri uyu mugambi w'Imana, reka ngaruke ahantu navuze. Uyu mugabo nari ndimo mbabwira wagize umupango cyangwa se Imana uko gushaka kwayo kwatumye irema ikarema isi n'ibituye byose ikarema Adamu akagwa akagira gute ibizo twita ngo nukugwa akagenda. Reka duseme hano hantu ndangize. Bwana sifu. Soma Abefesi gice cya mbere murongo wa gatatu. Ndahita nsoreza aho ngaho. Abefesi gice cya mbere murongo wa gatatu. Bibiliya yera. Yego. Wa Efeso gice cya mbere murongo wa gatatu. Imana y'umwami wacu Yesu Kristo. Imana y'umwami wacu Yesu Kristo. Ariyo na se ishimwe. Ariyo na se ishimwe. Kuko yaduhereye muri Kristo imigisha yose y'umwuka yo mu ijuru. Yego, komeza. Murongo wa kane. Kuko yadutoranirije muri we. Kuko yadutoranirije muri we. Isi itararemwa kugira ngo tube abera tutariho umugayo imbere yayo. Kuko yadutoranirije muri we. Isi itararemwa kugira ngo tube abera tutariho umugayo imbere yayo. Kuri gatanu, komeza. Gatanu. Kuko yagambiriye kera kubw'urukundo rwayo. Kuko yagambiriye kera kubw'urukundo rwayo. Ko duhinduka abana bayo. Ko duhinduka abana bayo. Tubiheshejwe na Yesu Kristo. Tubiheshejwe na Yesu Kristo. Kubw'ineza y'ubushake bwayo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Uyu mugabo yagize umugambi kwa shaka abana. Ashaka urubyaro. Bwana asifiwe sana. Habe niyo Adamu atari kugwa cyangwa se agakomeza muri buri buzima yari abayemo agakomeza akabyara abantu nk'aba bose bari ku isi ntibari kuba urubyaro rw'Imana. Ijambo ntabwo muryumvishije. Habe niyo Adamu atari kugwa ngo gwe mucaha ngo gwe muri presence y'Imana agakomeza akaba Adamu na Eva bakabyara abantu bangana nabo bari ku isi ya none. Dukuyemo nabariya bari mu gihe cya Nowa ntibagwe bose Imana ntiyari kubibonye urubyaro. Iri jambo ntabwo Imana icyo yashatse muri pura yayo. In fact, iki gice cyagakwiye kuba kiri mu itangiriro ku murongo wa mbere aho ngaho kubera ko niho umugambi w'Imana uri. Umugambi w'Imana ntabwo uri mukuza kubabarira icyaha. Umugambi w'Imana turi mukuza kubabarira icyaha. Icyaha ni kitugani gusema mbere ya Mungu. Zambi ni kitugani. Imana ikeneye urubyaro. Imana ikeneye abana. Imana ikeneye abana bavuye mu bise by'amaraso ye. Kuko Adamu cyari ikiremwa ntiyari umwana. Bwana sivyo sana. Adamu yari ikiremwa ntiyari urubyaro rw'Imana ntiyarahuje amaraso n'Imana. Ariko for now naje kugira ngo mbatangarize iri jambo. Duhuje amaraso na Data, duhuje amaraso na Kristo, duhuje amaraso n'Imana ijana ku ijana. Atavuyemo akantu n'akamwe bapimye ADN yaje n'Imana nibimwe twakomera Imana amashyi. Ni ukuvuga ngo Imana ivuze ibingibi byose. Imana yaravuze ngo reka mbaremere ibi byose nimara nzaze nze kubyara. Nimara kubyara mbona urubyaro. Nimbona urubyaro ni uko niwo mugambi waje. Imana ibona urubyaro ibona abana. Pawulo arabishurirwaga ariko Pawulo yarahishuriwe. Bwana sivyo. Kuko yadutoranije muri we isi itararemwa kugira ngo tubabera tutari umugayo imbere yayo. Imana yadutoranije muri Kristo mbere yuko itangira proje yo kurema. Mbere yuko itangira proje yo kuvuga ngo Adamu ngaho ndakuremyeka. Uyu ninde? Ati uyu ni umugore yavuye mu rubavu. Azitwa umugore ibiki n'ibiki. Apana utwo n'utu ngo araguye Adamu araguye.
Imana ifite target. Ifite target yo kuza ubwayo. Imana tiyari ifite target yo kuza ngo ize kubabarira abantu ibyaha byawe. Gusa. Gusa ibyaha. Ibyaha nyuma yo kubabarira ibyaha. Bigende bite. Imana yari ifite target yo kuza. Kugira ngo ibabarire abantu ibyaha byabo. Nirangiza. Bana zivu. Dusome mu Bakolosayi igice cya gatatu mu ngwa gatatu niturangize dusoze ntaje kurya umwanya w'abacu yego Bakolosayi igice cya gatatu murongo wa gatatu dusome Abakolosayi igice cya gatatu murongo wa gatatu haravuga ngo kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bukaba bwarahishanywe na Kristo mu Mana rekeraho kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bukaba bwarahishanywe na Kristo mu Mana kandi ubwo Kristo ari we bugingo bwacu azerekanwa namwe muzahera ko mwerekanwa nawe muri mu bwiza in fact ntabwo ibintu birakomeye ibintu birimo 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 utamu nyingi sana. Bwana sivyo? Topic dufite muri iki giterane ni ukuvuga ngo ni ngakanto gato. Eh? Kugira ubushizi bw'amanga bwo kwinjira hera hera. Ntabwo uwo buzi neza kuri umwana. Uyu mugabo yakoze proje neza data yakoze proje. Arayitunganya, ategura imyambaro kandi iyo myambaro niwe. Mbese ni ukuvuga ngo je naravutse ntegurirwa umwambaro wo kwambara kandi uwo mwambaro wo kwambarwa sije kusonesha kwa tayeri Imana ubwayo ndayambara kandi nimara kuyambara nze nyibe nimara kwiba none nogira ikibazo cyo kuja kwa data nogira ikibazo cyo kuja kwa data gute biturutse kuki bizimana cyo haleluya nukuvuga ngo nta yindi mbogamizi nimwe iriho nta niriho nta nizaboneka bene data tumenye imana tumenye kristo tumenye umwana wayo tumenye ibyo duhereye ubuntu boneza zive sana kugira ngo bibashe kuba ibyacu tubigenderemo kuko byose yarabitanze nta na kimwe yasize ubukene dufite nubwo kumenya ubukene dufite ntabwo ari ubw'amasengesho ntabwo ari ubw'ibindi si ubw'umwete mwinshi n'imbaraga ahubwo ubukene dufite nubwo kumenya Imana iduhe kumenya Imana iduhe kwishurirwa Imana iduhe kwishurirwa uko bukene uko bwije dushurirwa uyu mugambi w'Imana ko turi abana b'Imana kandi uko turi abana b'Imana turabaraganwa na Kristo Imana mu ijuru wa mugisha murakoze